kuryo wajya gusezerana n'umuntu wanga utiyumvamo ntago bibaho icyo gihe ubwo mwagomya mukabana ako ntago mwasezerana ubu murabana mu nzu turabana mu nzu mugiye no gukora mariage mugiye no gukora mariage cyane rwose wowe byamubayeho biciye mu zihe nzira n'ubujiji yagize yambwiye ko afite ubugoryi bwinshi n'ubujiji bwinshi kandi abungabungaga uburere bw'umwana wanjye ntabwo umwana yakura adafite se mbahaye ikaze bakunzi bacu mwese mudukurikiye ni kuri Keza TV show nk'ibisanzwe ndabasuhuje kandi mbifuriza gukomeza kugira ibihe byiza w'abana natwe umunsi ku wundi ndabasuhuje kandi mbifuriza umwaka mushya muhire ni ukuri iminsi mikuru muzayirye neza ndabashimira mwese twatangiranye uyu mwaka tukaba tugezeje ku musozo wawo tukiburi kumwe ndabashimira rwose ku nkunga zanyu mwese mwakoze subscribe imana ibahe umugisha kandi nsaba kugira ngo mwaka tutangire nanone abatarakora subscribe muhakande kugira ngo mujye mubona ibiganiro byacu dushyiraho buri munsi reka twizere rero ko mwaka tusoza neza tugatangira n'uwundi turi amahoro uyu munsi hari umuntu twari twarabuze nakoze uko nshoboye ndamushaka ndamubona ni Louise sibyo nibyo hashize igihe tutaganira numvaga naragiye ni Louise ariko ni ibintu byinshi byabaye ni byinshi twumvise ni byinshi twabonye niyo mpamvu uyu munsi kugeza isaha navuze ati reka mushakishe naramuhamagaye ambwira ko ahuze ko atari kuboneka ariko ndavuga n'isaha n'isaha umunsi nzamubona kuko hari ibintu byabaye kuri Mama Salomo mwarabibonye inshuro nyinshi yagiye abitubwira ubwo rero abenshi twatekereje ko abifite mu ruhare cyangwa se nanone birashoboka ko yaba atabifite mu ruhare cyane ko mbere tumuzi uko yatubwiraga rwose imigambi ye twari tuyizi uyu munsi rero nifuje kutuganira nawe kugira ngo umenye cyangwa se tumenye ukuraho kuri niba koko nk'uko yabyigambaga ngo azamutwara bizagenda gute niba ari byo cyangwa niba nawe ataza aho ari rero niyo mpamvu uyu munsi tujya kuganira tubwire uko bimeze aho amaze iminsi aba kuko najyaga muhamagara simubone Mama Salomo nawe murabizi uko ameze muri iyi minsi nyine ntibyoroshye gutunga abana bangana kuriya nta muntu ugufasha nta bufasha ni ibintu biba bitoroshye niyo mpamvu rero uyu munsi nahisemo kugira ngo muganirize ku ruhande rwe nubwo wenda hari abantu batakunze amagambo avuga nyine ngavuga nabi ngararakara ngo ni umurozi ibiki buriya muntu mufata ukware nyine ni uko umuntu aba ari ntiwamuhindura reka muhe ikaze abanze atuganirize twumve uko bimeze niba koko yarakomeje za ngamba ze zitari nziza niko nabyita nyine zo gusenya reka mba ariko mbivuga twumve niba hari cyahindutse twumve bimeze byose uko bimeze tuguhaye ikaze murakoze cyane meze uteze meze neza wowe se ndakomeje umwaka mushya kuri twese ubwo mvuze umwaka mushya hari abari bungaye ngo uwo mugore ameze atya n'inshinzi iki ariko nyine ku rwo rwego se baranyanga bigeze aho uko uwo twiyeretse niko twakwakiriye uko wiyeretse umuntu nikagufata uko uwo twiyeretse gusa hari ibintu byabaye nifuza kugira icyo mbikubazaho niba hari icyo wabiziho gusa ndakubura umaze iminsi uri mu biki ko twakubuze ni akazi kenshi bimeze gute nagize akazi kenshi kandi nyine nagiye hari n'inshingano nyinshi nahuye nazo byari bitandukanye n'izo nari mfite mbere hari izindi nshingano usigaye ufite zitandukanye n'iza mbere ariko uyu munsi naguhamagaye ngo uraboneka menya bisa ni naho inshingano zagabanutseho nibeseho gakenya wiyibye niyibye gusa umeze neza ndashimye Imana nta mutima mubi ufite nta mutima mubi hari abantu bagutuka nagira ngo ugire ikintu ubivugaho kubera ukuntu uteye nyine wenda sinzi niba ari kuteye cyangwa niba ari ikibazo ari cya kibazo cyo guhangana kw'abagore kiba gihari ariko hari abantu bavuga ati uwo mugore ni shitani ni umugome ebana ntimuzongere kumuhuza na Mama Salomo yamwica yamuniga yamwicira abana yamuroga ibiki n'ibiki buriya rero abantu bamvuga cyangwa wenda babifata gutyo nuko nyine tutaraganira ariko ubundi mu buzima busanzwe ntabwo ndi umwana mubi cyane cyane ntabwo ndi umumama mubi cyane nta n'umutima mubi nuko nyine umuntu muba mutaganiriye buriya tuganiye wasanga bankunda hari amagambo ujya ukoresha iyo turi kuganira nyine iyo warakaye cyangwa urabyinjira ariko urabyibuka ku bwa Papa Salomo reka twongere tumuvuge nyine mbere kimushaka induru zaravuze ebana hari ukuntu wajya kuvugana umushiha mujinya utukana
nekereza kandi naho byaturutse nyine kuba bakwita gute. Oh yes, kamubwire Sandrine, buri ibintu byose biterwa n'igihari. Biterwa n'igihari. Ubwo icyo gihari hari iki? Icyo gihari hari iki? Cyabiteraga. Icyabiteraga umwana yabaga aho ngaho nandezo nase. Urumva n'umwana wanjye arije yarwaye mbura uburyo namujyana kwa muganga mujyanisha na kwishana kuri akura mituweli. Bigeza aho umuzanira mama Salomo. Uyu munsi nifuje ko tuvugana, ntago nzi nimba ayo makuru yafite, sinzi nimba ubizi, gusa twari dukeneye kumenya ukuri aho kuri, tukumva nawe niba wenda turi kubeshyira urengana cyangwa ubifitemo uruhare. Umuntu witwa mama Salomo ntago muri iyi minsi bimeze neza kubera ko umugabo yaragiye, ariko nshatse ubwo twakoresha kugenda cyangwa se kumubura kuko n'ubundi ntamubona. Yagize icyo kibazo cyabayeho agenda mu buryo butari bwiza nyine bataganiriye, nta mpamvu yumvikana ibatandukanyije. Abenshi rero twatekereje ko bishobora kuba byaraguturutseho kuko mu minsi ya mbere wajya kuvuga ko namara gukira ngo uzakoresha uko ushoboye kose ukamwisubiza, kandi yarakize. Nyuma yo gukira ndakeka mutarongera kubonana, yarakize, yarivuje arakira. Ubwo rero nagira ngo twashaka kumenya ukuri ni ukuhe. Ese koko ni wowe ushenye birangiye nyine ibyo yifuza kubigezeho, ni wowe usenye mama Salomo, umugabo waramujyanye cyangwa se nawe ntuza hariye nyine yaragiye gutyo gusa? Niyo matsiko twari dufite kwifuza ko tumenya, umuntu amenye nyine tumenye ukuri aho kuri, kuko na mama Salomo ubwo akeneye kumenya aho umugabo wiwe ari, ariko kuko ntaho yabaza, ntaho yashakira, byaramuyobeye. Ubwo twifuzaga kumenya ukuri kwawe niba ari ibyo koko muri kumwe nk'uko wabyivugiraga, cyangwa niba atari byo, ubwo uradusobanurira uko bimeze. Rero papa Kelia ntabwo nzi ahantu aherereye mu by'ukuri, gusa nyine ahari ameze neza kandi aratuje, icyo ni cyo nzi. Ahari ameze neza kandi aratuje bivuze ko hazi? Oya, ntabwo mbizi nimba amazi, ariko menya ngo ahari ameze neza. Ariko reka twe guca ibintu ku ruhande, kubera ko n'ubundi niba umufite ntacyo byahindura, nyine ubwo nyine waramutsindiye cyangwa niba utamufite byose ntacyo byahindura. Tubwize ukuri Sandrine, reka nkubaze ukuri, si ubwo wowe ntabwo wakwibwira mbere dutangiranye nabwo ati uyu nguyu ni umugabo wanjye ndamukunda nanjye arankunda, nyine ubu ngubu turi kubana pe. Papa Salomo muri kumwe? Uri turi kumwe. Kariko we muri kumwe? Papa Salomo amaze ndumva ukwezi kuri hafi gushira cyakora narenze, yaragiye twaramubuze, mama Salomo yaramubuze, twari twaranze no kukubaza tukeka kutaza aho ari. Uravuze ngo akaka nyine muri kubana muri kumwe? Aka kanya njyewe papa Kelia na Kelia turi umuryango, turi famiye. Nyine ibintu byageze aho bikomeye. Yaje iwawe ate se? Rero reka nkubwire kuko umva nkubwire ukuri uko yaje. Ntabwo uko yaje simbizi. Nimba yaraje ashwanye n'umugore we cyangwa adashwanye, ikizima ni uko mfite umugabo wanjye. Ibyo bindi si ngombwa, sinshaka no kubimenya. Umugabo wawe ariko si mwariko, si wowe yabanaga nawe, ahubwo umugabo yari mama Salomo. Ubwo nyine twavuga yuko wamwisubije, si byo? Ikibazo cy'amatsiko yari arwaye, haza kuboneka ubushobozi bukeya arivuza, arakira, agaruka gusaba imbabazi mu rugo iwe, umudamu arazimuha, barabana rwose nta kibazo. Haciye iminsi mike, nyuma y'iminsi twumva ngo umugabo yaragiye. Ese Sandrine yasize yandikiye urwandiko madamu, niwe ubizi? Kugeza iyi saha watubwira mu magambo arambuye impamvu wamutwaye, icyatumye ava mu rugo iwe nyine, wamukangishije iki cyangwa wakoresheje ubuhe buryo bwo kugira ngo utware umugabo w'abandi isaha abe yaravuye we aba ari kumwe nawe? Rero icyo sinzi nakubwira yuko uko nari nakubwira ati byanga bikunde, byakwanga byakunda,
papa keri ya tugomba kubana nta nubwo mwita mama Salomo eh Salomo nago munsi nago munsi nyine mwabanye mute wabikoze gute yaje ate mwabiganiriye gute wone kugira ngo umwumvishe ikintu cyo kuvuga kwabiganiriye kuri telefone turahura dupangaye ko tugomba kubana nge nawe sibyo yuko nawe yashakaga kuza yashakaga te ko mbere atagushakaga mbere nabwo yanshakaga ese buriya kuba taranshakaga nuko nyina yarabaga bizika ari kuri kamera ariko nyuma ya kamera twaravuganaga mwavugana se akakwemerera akabwira ko ugukunda akambwira ko ankunda cyane kuko iyo abatabyemera iyo atemera yuko aba ankunda ntabwo tuba tubana ariko turabana tubanye neza ndetse ubu ngubu yabonye n'akazi asigaye afite akazi keza kandi kamuhemba neza wese umushakira akazi ukunda numva rumeze neza ariko warahemutse oya ntabwo nahemutse none se reka nkubaze nimba uvuga ko nahemutse ushingiye kuki kubera ko uri yari umugabo wubatse ufite umugore n'abana rero nubwo uri kuvuga ngo nawe yaje abishaka hashobora kuba hari byo mwaganiriye hagati yawe nawe wenda bigatuma byemera ariko mu gihe cyose abadukurikiye barabizi ntabwo papa Salomo yigeze avuga ko agushaka yigeze kwemera naguciye mu ijambo reka nkubaze buri uzi umuntu wemera gutura urugo rwiwe akagusanga bivuze ngo nubwo yaje buri umugore wenda sinanjye muri process ndende akubura wasanga umugore hari ibyo atari yujuje byatumye umugabo agenda se ese undi reka nkubaze undi waba mu nzana zingana kuriya size kuba ari inzana zingana kuriya umugore utazi kwiyitaho si ubwo wavuga yuko ushatse umugore ko ariko se reka nkubaze uravuga wenda kereka ari abana nyine wenda umugore yaje azanye ariko abana ni abawe kandi abana batatu si benshi niba bafite abarenze abo bangana abana ni abawe kandi urabemera ubwo ikintu icyo niyo kibazo yaba yarakubwiye cy'inzana zirirwaga mu rugo zimurira mu matwi kikora cyo cyatumye afata umwanzuro wo kugukurikira erega n'umugore we ntabwo yari ashobotse uriya mugore narumvise ngo yagiraga umwanda yahoraga mu kenda kamwe kadahinduka none se nimba ariyo yari afite ese kuki atakuraga amaboko mu mufuka ngo ajye gukora ariko se tubwizanye ukuri bivuga noneho ibyo byose uri kuvuga ariko nibyo yakubwiye nibyo yambwiye urumva narabyibwiye bitubwire neza we yakubwiye ko ikintu gitumye akumvira cyangwa se gukurikira akava mu rugo iwe wenda waramubaje ati se nibuje tubyumvikanyeho cyangwa bimeze bite we yakubwiye ko impamvu ari yitumye afata umwanzuro wo gusanga kandi mbere ataragushakaga oya wivuga ngo mbere taranshakaga ntabwo yagize twereka nyine kagukeneye ok reka tubifate gutyo ni ibihe bintu yakubwiye byatumye aviwe yego agasiga yandikiye madamu urwandiko uriho amagambo akomeye agasiga abana hari n'amafaranga makeya yaragira bari bafitiye abantu ubwo ni mu masaramo wayishyuye wenyine tubwire nk'ibintu nka bibiri cya bitatu yakubwiye ati ibi nibyo byatumye mva iwanjye nkagusanga icya mbere yambwiye ko afite umugore w'ikigoryi utazi kwiyitaho icya kabiri ambwira yuko abyara nk'utatekereje ngo abyare indahekana none se si uzimutera ariko ngo azimutere batayabyumvikanye amubwira kujya muri ona pawundi akabyanga nabyo ni ibibazo ubwo no kubyara ni ikibazo kubyara cyane nyine mu buryo butateganyijwe ubwo ikibazo ni uko atiyitaho uramukenda kamwe no kuba byara mu buryo bataganiriye bigatuma gukurikira wese mbibaye mukabyara mbibaye tukabyara izo ndahekana ntabwo byakunda kubyara indahekana ni ubujiji we ntabwo byakubaho yego kuko ubwo byaba byaciye mu zihe nzira ntabwo byambaho ameze ate se umugabo urumva nawe urabyumva ameze neza yarabyibushye yaraje mwita we y'amagufwa wabonaga ubu ntiwakongera kuyabona ameze neza afite akazi
muraryoshye turaryoshye n'iki twashinze imana muraryoshye gushimuta umuntu oya ntabwo namushimuse namushimuse ese ngiye naraje ndamuterura ndamujyana cyayarizanye wenda twirengagize ibyakubwiye kuko nta nubwo ari ibintu bikomeye byatuma umugabo ava abahaguruka akava mu rugo rwe nta kintu wenda kitera rwo wari amushyizeho kuko mu minsi yashize hari ibigano twakoranye uvuga ko ariwe waba waramuhumanyije muri cya gihe arwaye uvuga uti ngewe mfite imbaraga zanjye mfite ibyo nkoresha kugira ngo abameze kuriya azashyira ari uko ari njye ubigezemo uruhare mu bintu byose wagiye utwereka nyine ko ntacyo utakora kubera umugabo uyu munsi nta kintu wigeze umubwira cyo kumukanga uvuga ati nutaza nzakora ikintu kitera nk'iterabwoba akaba yarabyemeye wenda kugata ku iterabwoba ryawe oya ntacyo nigeze nkoresha urukundo rwamujemo ruteze urukundo nyine twagiye duhura kenshi tugasohoka nayo birangira nyine yabyemeye hanyuma ubu rero wageze ku cyo wifuza uraryuka aryama rwose ugasinzira ngasinzira neza cyane undi mudamu mugenzi wawe ariko ku cyo agahwa ko ari ukundi gahandureka ku cyo wahisemo ibyishimo byawe ariko ukababaza ibyo undi mugore mugenzi oye ntabwo nigeze mumubabaza nese umugabo kugira ngo azi njye hari ikiziriko nigeze mushyiramo ahubwo niko kundi wakubwira ngo nimba ufite ikintu urinde ibyawe bigishoboka ariko nawe washyizemo imbaraga nyinshi kugira ngo ukimutware hari igihe ushobora kurinda ibyawe n'undi agashyiramo imbaraga nyinshi kugira ngo agutware ibyawe nyine ese nyine ubwo ni bwa bwenge nakoresheje bwo kurinda ibyanjye nawe yagombaga gukoresha ubwenge we bwe nawe akarinda ibyiwe rero mu gihe igikoresho cyawe utazi kucyitaho hari abandi baba bazi kucyitaho neza bivuze ko noneho uzi gutanga care neza zuzuye bya bindi byose urabyujuje byahataye byanga byose urabyujuje kandi uzi gutanga care uzi kwiyitaho cyane ubu se umunsi yaguteye akagaruka ubu se byaba byaciye mu zihe nzira ariko kuki wumva ko bitabaho ese nyine waraziritse se waguzirikiye mu nzu iwawe mva ubu amakuru mashya noneho ubahari ahubwo mu minsi mike ndagutumira uzatahe ubukwe bwacu kuko turi hafi gusezerana ubukwe turi hafi kujya mu murenge bwanjye na papa keriya kuko urukiko rwe twaranarwandikishije mugiye kubana se umuntu asezerane tugiye gusezerana kandi basi uzambabarire nushaka kuba unkunda cyangwa utankunda uzambabarire ubutahe mugiye gusezerana mu murenge iyo tugiye gusezerana mu murenge wowe nawe njye nawe ahubwo n'uriya mugore we n'umubona uzamumbwirira azaze kubutaha nibyo wifuzaga nyine oya ntabwo ari ukubyifuza nibyo nashakaga nibyo washakaga yarabyemeye se ibyo arabyemera byo kujya kuba gusezerana none se twagiye kwandikisha urukiko atabyemeye papa salomo ubwe cya papa keriya nk'uko ubivuga ubwe yaribwiye muraganira mufata umwanzuro wo kuvuga ati tubane nk'umugore n'umugabo tunasezerane ibyo bintu niko bimeze niko kuri kuri aho ngaho uzi ko byafashe urundi rwego mbese wumvaga ari bya bindi bya mbere nyine mbese ahubwo ushiri ku bute nyine ndumva gutwara umugabo wabyitayeho warateguye bihagije kuko gutwara umugabo mu kwezi kumwe guhita mutangira gupanga ubukwe umurenge ni ibintu bitangaje bivuze ko icyambere ni urukundo icyambere ni urukundo urarufite se umukunda si ubwo naranamukunda tukabana naranabuze abandi bagabo twakundana tubana oya ndamukunda kandi ndamwubaha ishaka kuba ari urwango hari igihe ushobora hari igihe wanga umugore mubereye abakeye kugira ngo umubabaze ntabwo ku buryo najya gusezerana nayibaze kujya gusezerana kiba ari ikintu gikomeye si byo ku buryo wajya gusezerana n'umuntu wanga utiyumvamo ntabwo bibaho icyo gihe ubwo mwagumya mukabana ako ntabwo mwasezerana ubu murabana mu nzu turabana mu nzu mugiye no gukora mariyaje mugiye no gukora mariyaje cyane rwose ntabwo papa salomo aho ari reka wenda ntabwo nzi aho uri ariko reka ngo ubaze ikibazo papa salomo mubaze wenda ntabwo ari bonsu beza ariko reka mubaze ubu koko igihe cyose wabaniye na madamu wawe aka kanya iyi saha ni wo yisemo mwese mwarahemutse niko nabivuga ariko reka mubwire santire buriya hari ikintu utazi muri guhemuka pe oya buriya hari ikintu utazi kugira ngo amenye n'uriya mugore wasanga ari nanjye twabanje kumenyana
wenda dena akamenyana n'uriya mugore ese kuki utatekereza kuri uriya mugore ari wamunshimuse amugushimuta gute katari we wamunjyanye nyuma nanjye nkagaruza ibyanjye ntago tubizi ibyo niyo nanjye niyo niyo mpamvu na papa salama impamvu ntabyemera bazi kera ubazi kera maze nk'imyaka ibiri mbazi kandi tuganira gutya n'umugabo w'ubuzima bwabo bwose banyuzemo ndabuze ni imyaka ibiri rero urumva imyaka ibiri ari ibintu birenze cyari ibintu bya nta kuntu wabuganira n'umuntu ibintu bye bitandukanye ngaguhisha ko afite umugore hanze cyangwa umwana simbizi ntago ndi guhakana ko umwana wari uwe ariko icyo nzi cyo nuko ikintu cyose kigira impamvu hanyuma umwana yaje kumwemera umwana yaramwemeye twaramwandikishije ubu nta kibazo nyifite mbese ndicaye ndatuje yemeye umwana ubu ni sawa ni sawa muri mu rugo nka papa na mama n'umwana umuryango wuzuye papa mama n'umwana hari uburyo rero yagiye ava kuri uriya mudamu cyangwa ava mu rugo rwe nashaka kumenya niba ari inama wamugiriye cyangwa se niba mwarabiganiriyeho ukavuga tuzahavemo muri buno buryo hari uburyo ushobora kuvana ntabwo kubana n'umuntu ari ngombwa kumwizirikaho cyangwa mu gihe wumva utabishaka si itegeko ariko hari uburyo ushobora kuganiriza umuntu mugafata umwanzuro wo kugenda cyangwa se wo kugenda ukajya hasi ukavuga ati madamu biranze ibi n'ibi ntabwo byujuje cyangwa ubuzima tubayeho gutya na gutya ntabwo ari sawa ngenda gutashye wenda kakubwira impamvu agusobanuriye ariko ikintu cyabayeho umugabo ngo yarabyutse arazinga aragenda atwara na telefoni mama salama yari afite nini narayitwara ntacyo avuze icyo yasize yasize urwandiko yasize ubwo ndibaza ni inama wamugiriye y'uburyo yagenda ni wowe wabyikoreye ariko urwandiko yasize ndakeka ukuri kwese kwari kurimo yanditse ntanubwo yanditse ibintu byinshi w'abandi ariko ukuri kwese nyine kwari kurimo ibyo yamubwiye nyine niko kuri wamugira inama se y'uburyo azatoroka reka mbyitegure erekana wazi ubwenge kuko abantu bamubonye ku muhanda yikoreye ibikapu yatwaye akitwa ke kose n'amakuru ni kuvurira yarabizi gusa kandi turi kwibaza niba ashobora kuba yaragiye ku iwawe cyangwa ahandi ku mugore uwo ari wese turatekereza ntabwo yabanje kuza iwanjye uko niko kuri yabanje kwibana deni tugumya tuvugana cyane tuza kubana kubera yuko iyo umuntu yimutse agiye kwibana nicyo kintu twatekerezaga tuti papa salama ashobora kuba yaragiye asanze umuntu babana kubera ko nta safuriya yajyanye kandi gutangira ubuzima muri iyi minsi biragoye kandi papa salama mu nzu mubyeyi yawe aho n'umugore we yatwaye imyenda ngo nakumvire akitwa ke kose aragatwara nta safuriya yatwaye nta gikombe yatwaye nta njerekani yatwaye bivuze ko ibyo bikoresho bindi yari azi ahandi ari bubisange kuko ntiwajya kwibana ngo ujye kugura ibintu bushyashya kandi wari ubifite mu rugo nyine yaraje yakodesheje rogi nk'iminsi nk'itatu cyangwa ine ndakeka amafaranga yakuyeho se ko nzi ko nta mafaranga narayamuhaye yo gukodesha rogi ariko warashoye wa mugore aya ntabwo ari ugushora ntabwo ati ibyawe bifata neza warashoye kabisa warahebye urega ku muntu ukunda ntacyo utakora sandiri ariko urukundo rujemo guhemuka buriya akenshi bikunze kurangira nabi kubera ko gukunda ni byiza ariko gukunda binyuze mu mucyo utagiye guhemuka kuko nta muntu nahemukiye wowe urumva ku mutima uri umwere nta kintu umutima ugushinze nta n'icyo nshinza pe nta n'umuntu ningize mpemukire niko kuri iyo muganira se we wumva byibura ntabwo mbizi niba watubwira niba ari nabyo ariko wumva gifite agatima k'abana wenda kubwira ati mpamagaye umwana cyangwa nzajya mpamagara umwana si ubwo urumva ibyo ngibyo yabimbwira koko kubera iki ntabwo yabimbwira tubizi se k'abana twumvikanye ko ibyo bintu by'umudamu wa mbere cyangwa nimba atari n'uwa mbere simbizi twumvikanye ko atagomba kujya bimbwira keka nyine nimba bahamagara n'abizi ariko nta makuru yabo nzi ubwo wamubujije guhamagara umudamu wiwe n'iki kindi kibahuza baracyabana se abana ariko uzi ko ushobora gutandukura n'umuntu ariko ugatekereza ko umuntu agufitiye abana icyo kintu nacyo ukagishyiraho umutima kubera ko iyo utandukanye n'umugore
yego pe umugore wenda rimwe mwagiye n'ikibazo ariko abana baba barenganye bana baba barenganye byibura akagihamagara akavuga ati abana bameze batakabasura oya ayo makuru nayo nzi nimba bavugana cyangwa batavugana n'ugomba nshaka kubimenya ubu se nk'umugore mugenzi wawe wateye agahinda gutyo uri kwirukanka mu mihanda gutyo utekereza iki ari nkawe ibyo bintu babikoreye buriya rero hari ukuntu inkweto ihura n'iyayo buriya wasanga rero uriya atari imana yamugeneye wenda hazaza undi ubwo guhura n'iyayo nuko ari wowe akwiriye kandi njye akwiriye njye tuberanye muri make niwe imana yandemeye byibura se ujye wishyira mu kigero nk'ibyo wakoze ukabishyira mu kigero nk'icye ugatekereza ku byo wamukoreye wenda by'ibibazo uri kumucishamo muri iyi minsi ukibaza ari nkawe bibayeho uburyo waba umeze si ubwo byambaho biciye mu zihe nzira we byamubayeho biciye mu zihe nzira n'ubujiji yagize yambwiye ko afite ubugoryi bwinshi n'ubujiji bwinshi kandi ariko yamushatse ubwo bugoryi abufite abubona icyo gihe nyuma cyangwa n'ubundi rero reka umbwire Sandrine kugira ngo bajye kumenyana naguze uburyo byanyusemo ntabwo mbizi nabyuze nyine muri iyo myaka ibiri wabonye muri iyo myaka ibiri wumvura abazi bihagije oya ntabwo ubazi waranibeshye si ubazi habe namo ese papa Salomo ko nta mafaranga yari afite ku buzima yarabeho tubuze utubwije ukuri ni ikihe kintu cyatumye ukora iyo bwabe ugakomeza kwirukanka ku rugo rw'abandi kugeza igihe urushenye ni iki wari umukurikiye njye nabungabungaga uburere bw'umwana wanjye ntabwo umwana yakura adafite se ubu ni we mwana wa mbere wari kukura adafite se oya hari abana benshi badafite basi abo ni abandi n'uwanjye Sandrine abo ni abandi kandi njyewe nabo turatandukanye ubu ufite uburyo ubayeho nanjye mfite uburyo mbayeho deni na masaroma afite uburyo abayeho ntabwo byoroshye gusa icyo nakubwira ubwo nyine wenda wamurushije ububasha uramutwara ariko icyo ugomba kumenya ni uko ubuzima hari ubuzima bw'abana wenda umudamu we tura n'umuntu mukore ko hari ubuzima bw'abana wangije kandi bari mu kigero cy'uwawe barantungira kuvuga ngo narabwangije ubajije umudamu yakubwira ko yigize umunsi yaziyeho yigize akubwira ko njye yigeze ambona ntabwo yakubonye kuko nawe ntiyamubonye yahengera adahari apakira ibintu abaturanye n'abambwira ati mugabo muri kwimuka ko umugabo yikoreye abo iba ari kumubwira ati wenda twamubonanye n'undi ariko hoya yarizanye ni umuntu mukuru kandi azi ubwenge epfo pasaroma nyemereye twaganira pe kuko mfite amatsiko mutuye hehe so dutuye ntabwo ari ngombwa kuhamenya ntabwo turashaka kuhatangaza twahamenya tukanabasura mu rugo rushyashya n'ubundi uzahamenya nidukora ubukwe ntabwo nshaka ko hari ikintu kizavangira mu bukwe bwanjye ubu rero muri gahunda muri mu myiteguro yo gusiye kubana iyi turi mu myiteguro gusa tuzabatumira nibishoboka muzadutaha kandi bitanashoboka muzabereke nabi noneho aka kanya urumva umeze ute muri wowe kuba rero ubuzima bwawe warabugejeje ko wabyifuzaga uyu munsi nyine muri iyi minsi urumva umeze ute noneho warishimye waranyuzwa waratuje ibyo wifuzaga wabigezeho muri iyi minsi ubungubu bukomeze neza naratuje kandi ndanishimye hano umugabo wanjye ameze neza nawe nta kibazo afite nawe nta kibazo afite ntabwo usumva yagira icyo kibazo yabonye akazi keza akamuhemba neza atuba ahantu heza mbese natwe twashinze imana birumvikana nyine mumeze neza cyane kubera yuko muhuje umugambi kandi ni na byiza kuko ntabwo twacira urubanza umwanzuro wanyu mufite impamvu mwabihisemo hanyuma tugana ku musozo twumvikije byinshi watubwiye watubwije ukuri ko nyine kugenda kubifitemo uruhare wageze nyine ku cyo wifuzaga gusa nubwo mwishimye museka muraryama mugasinzira mukarya ku manywa na nijoro hari abandi bararabarira hari abana bararabarira babuze papa we ariko byibura icyo nagusabaga kuba wenda wajya umuhuru nyine mwaganira ukamubwira akajya aza kureba abana be byibura ibyo wenda byo kureba abana
tuzabipanga nyuma yuko tumaze gukora ubukwe ngubu nyine urumva turi muri stress zo gutegura ubukwe ni byinshi ntabwo twapfa kubyinjiramo cyane ako none ntabwo nasose nakubwira ati basi wowe ubasha kuvugana n'uriya mugore tuzamubwira ati mu minsi mikeya tuzaza kumutumira mutumye na se wazabyihoreye ko nta keza karimo ko atari impuza katari urukundo uzamukunze wazamuretse n'ubundi mugakora gahunda zanyu adahari ko n'ubundi ntakuzaba afite mu buku none se gumana yanjye ko ni ukugira ngo umutere ishyari gusa oya ntabwo ari ishyari none se reka nkwereke ubwo ni urwango rwo kwanga umuntu ntabwo ari urwango icya mbere mama Salomo twaramenyanye Twamenyanye twumva mutumiye nta cyarabaye icyiza ni uko namubwira akamenya ko bugiye no kumutumira turi gusoza gira ikintu ubwira abadukurikiye ugaragaje ibara ryawe nyine ugaragaje uwo uriwe ikintu mukunda ni uko utajya wiheshera gira ikintu ubwira abantu ugire n'ijambo ubwira mama Salomo abantu badukurikiye rero nababwira ati amatariki y'ubukwe nagera nzabatumira abazabishobora bazadushyigikire mama Salomo rero namubwira ati niyihangane azabona uwe azabona uwe kuki utategereje undi wawe ukaba uri kumubwira ngo azabona uwe kandi akubwiye buranga inkweto igere yayo iriya ntabwo zari inyuma zari mbusane zari ubutamuso aha Impamvu mba naganiriye nawe tuba tugira ngo tumenye ikibazo aho cyaturutse kuko buriya iyo umenye umuntu waguhemukiye umenya no kumwirinda niyo mpamvu ugira inshuti ukagira n'abanzi mama Salomo nawe ni umuntu mukuru ubwo azamenya uko yitwara kuko buriya ni byiza kubana n'umuntu muzi mumenya inyumvisho kuri ko nyine baje gushyira barihuza bagera ku cyo bashakaga nyine niyo myanzuro bifatiye ariko icyo nashakaga ni ukumenya ukuri ha kugira ngo tuvuge ngo umuntu yarabuze kandi hari ahari hari ahabarizwa tuzi uko biri kose turasobanukiwe reka mbashimire rero mwese mudukurikirana gusa mube hafi ya mama Salomo muri iyi minsi ntabwo bimeze neza gusa hari umuntu nshimira wabashije kugira uruhare mu buzima bwe n'ubwo cyamushimira yabashije kubona ubuzima bayo hagira icyo akora ndamushimira cyane Imana ijye imuha umugisha ariko nyine ku rundi ruhande birakomeye gusa icyangombwa ni uko amenya ukuri kandi agomba kubaka ubuzima bwe reka dusoreze hano tubasore mu kiganiro cy'ubutaha